We drew Harry Potter. Mukomere cyane ndabaramukije umukunzi wanyu mako nkuko iyo ndirimbo bivuga ngo mutaramya ingoma y'umwicanyi Kagame birambabaza cyane iyo ndi kubabona murengana ubundi mwarangiza ngo nyakubahwa ni nyakubama kandi yarubamye ntabwo ari umubyeyi so umuyobozi so ni umunyagitugu iyo wise umunyagitugu nyakubahwa uba umuhaye uburenganzira bwo kukunyako ko naba mbivuga iyo mukiza kunyumva igihe narimbaga indirimbo ntabwo wenda se ntabwo byashobotse kuko abenshi babonaga ndirimba gahinda bakagira ngo ndi gushaka ama views ndi gushaka amafaranga no ngiye uko ndirimba ndatekereza ngasoma ibinyamakuru nkumva makuru nkare bagahinda ubundi ngaheraho nandika indirimbo nayanditse rero mbonye umutamenwa wo kwa Rwigara na Paul bawushyize hasi magambo yose ari muri iyo ndirimbo nayakuye kugahinda k'icyo gihe kubera ko nzi uburyo inzu zivuna ikindi ndagira ngo mbabwize ukuri ko ntabwo ushobora gusaba shitani iyo gusaba imana ahubwo tuba tubwira ngo mana dukize shitani abandi bakavuga toka katika jina la Yesu ondoka ntabwo uvuga ngo nyakubahwa ngo muyobozi mama narakumvise muri diplomasi birashoboka ariko kandi mwongere mutere intambwe ntabwo tugomba kubwira shetani tuyinginga ngo shetani waretse kunyicira abana shetani waduha amahoro mu gihugu cyacu shetani ko bagiye kunsenyera no toka shetani katika jina la Yesu niko muvuga buri munsi ubwo rero iyo umuntu ari kukomesha na kukemea na kukimbiza madaimoni ntabwo uyinginga na miteritano ihari iyo rero bigeze aho dutinya
kubwira umwicanyi mu mazina ye arashyekerwa ntabwo ndi mu bantu bafite ubushobozi nabo twariko imbaraga ndazifite kubera ko mbyiyumvamo ko nta muntu ushobora kuza kunyaraho hasasa abo bicanye ikindi kwirinda ntabwo ari ukwica jambo ry'imana yavuga ngo ntukice ariko ijambo ry'imana yavuga ngo witaba mwambare intwaro zikomeye ntabwo nigeze nica ntabwo nzica ariko kwitabara naritabaye kandi nzitabara Okay, muri iki gihugu cy'Amerika bafite ubushobozi bwo kudetekta cyangwa se kugenzura intwaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ntabwo bashobora kukuza intwaro yo kwitabara kwa mufano murantunga gatoya murantunga ndahamya ko ntacyahankoze rimwe kabiri gatatu izi ni intwaro zo kwitabara mu gihe nshobora kuba ntewe hano mu nzu ngomba kuzikoresha mu buryo bushobotse yendi hafi niyo nsingira birababaje rero nkunda kubabwira ngo gute muryama mukaryama nk'abantu baryamye mu ijuru impunzi aho ziri ku isi barinji baragukereye nta kantu naka wari ufite nta kuntu umuntu ashobora kwinjira mu nzu iryamyemo abantu babiri batatu ngo arinde aca umuryango cyangwa udirya hagarara aho ngaho urimo imbere ubundi umugenzereze uko agomba ikindi barabica bakabashimuta kubera ko bazi ko nta kintu n'ikindi kimufite ushobora gushaka spay ntabwo ushobora kugushimuta gusa genda ako kantu wakibangikanyije wenda se mbibire ibanga urabona kariya gapiripiri nawe utashaka ipiripiri rikomeye kariya gapiripiri kanyu ngo mukita gute igihe sinkarya kuko indya zo mu rwanda narahagaritse bakita gute kandi sinzi ukuntu nakabanga nagake sinkazi ka gapiripiri kanyu gatukangana uko kari ushobora gushaka aya macupa afite intuze afite ya spray ugashyiramo handi umuntu aje kugufata n'amanyama ugahita mu maso biba birangiye muteye ako gaparufe kabiri biba birangiye ibi bintu wenda bivuga kubera ko bimaze gutera siki ntabwo byumvikana ukuntu umuntu ashobora kuza agasenyera abantu nka kuriya ibyo nabivuzeho ntabwo nubwo ngomba kubigarukaho ariko kandi ntabwo tugomba gutinya kubwira umwicanyi mu mazina ye ndababwiza ukuri ko mako igihe maze muri amerika nta kesi nimwe ngira ngo narwanye n'umuntu ngo bagenze uku ngo polisi yamagarise mu muhanda no ariko si ngomba kugenda nicaye gusa uko nguko ariko hari abatesi mbibonaho ntibindeba buri muntu wese arimenye ntabwo bivuze ko kwirinda ugomba kuba icyihebe ugenda uhohotera abantu siko biri impamvu rero mubona biriya bintu bimeze kuriya ni uko twahisemo kugira gute kwemera gukoma amashyi impamvu umuntu aguhamagara akaba ngo wowe turagushaka kuri ribu ukagenda wiruka ntaho biba ntabwo ukorana muri ribu ntabwo yari sikeje yawe niba kari akazi kawe ukora kuri ribu akaba ati uyu munsi twagize akazi kenshi cyane cyangwa hari dosiye twagomba ko udufasha ngwino hano sawa ariko niba ari abanyamategeko nibakohereze rwa rupapuro rwabigenewe umunsi uyu n'uyu uzitaba isaha iyi n'iyi ikindi hano ntabwo bashobora kuguhereza apotimenti iri munsi y'ibyumweru bibiri ko bazi ubuzima bazi icyo ubuzima busigowe biratangaje kubona umuntu avuga ngo ejo saa tatu z'aho watwitabye nta rupapuro ntacyo nawe uragiye umpamagaye uko kwanza agiye ndashaka kuba muri icyo gihugu mpita nkura meza nkarara ahandi hantu
ntabwo ari imana ngo baramfata baragira ko ni uko kwica nta kundi nabahamagaye kuva kera yemwe muhaguruke twirwaneho ngo iso akwanga akuraga urubanza rwamunaniye aba bantu bazi neza ko ababyeyi babo muri 59 nicyo cyabakimbije ashaka kwigarurira byose umwami yabyemeye barana na tireka ntibishoboka aka kanya rero ngo bagarukanye wa muvuno muri ibi ntabwo bivuze gushoboka aka kanya saba hutu saba twa saba tusi barengana hararengana umuntu wese wa wundi avuga ko aharanira uburenganzira bwiwe aka kanya ari umukire baramunihura ari umukene baramurihura bakamurutisha umunyamahanga tutaze ariko rero ibanga ndagira ngo mbabwire ngo hari ibintu bikorwa buri munsi tugakomeza kurimba mu ndirimbo ya FPL ntabwo tugomba gukomeza kurimba ibyo bintu kubera iki muzi ko buri mwaka hibwa amamiliyoni y'amafaranga ni bande bayiba aho umuryango wa Kagame nibyo byihebe bakorana niba biba rero bigeze aho ngaho natwe tugasubiramo ibyo bavuze ko ari ukuri ko bahonje amabillions yagiye he ntaho ariko bagafata umwarimu y'ibihumbi bibiri uyu nguyu we bakamufunga ya amabillions nta muntu n'umwe bafata bagafata bamboriki urayemo kabiri ati niba wowe ukuntu waraniranye ba bandi baryamyemo imyaka 30 nta n'umwe uriya nawe yazize ryavuze ivuzi nka rya rindi ry'iwacu ry'abatwa kubera ko nta muntu ashobora kujya kwigamba ko afite amafaranga atari umusazi ntawe ariko naho biruko ararengana kubera ko abibye hirya y'ejo hari ikiganiro nabonye bari kwerekana amakampani ibishinzwe security camera ibishinzwe amabanki ibishinzwe construction ibishinzwe ibiki n'ibiki byose nibyo mu muryango umwe noneho na Green Hills igiye kubagira imfubyi incike impunzi imfungwa ngo dukomeze dutega gatwe hariho umugambi rero nungutse ni uko mwakagombye gufata ikintu kimwe gufata ikintu kimwe mugafata ibyangombwa byanyu by'ubutaka mu byita gute UPI sinzi ukuntu mubyita mubifotore mubyohereze abantu batari aho ngaho mu Rwanda bibikwe bikusanywe n'igenagaciro ababifite mwese mubifotore mubyohereze kuko ibyo ngibyo naho babica naho bagira gute ntibazamara umuryango abazarokoka nimuzamukiriho ubutunzi bwanyu muzabugumana ndababwiza ukuri nibashaka bashoremo amabiri na Bill Clinton nashaka agenda agire gute ashyiremo amafaranga na Biden nashaka agenda agire gute biriya bizasubizwa abene gihugu ariko kandi simbabwira ngo mubireke gusa sibyo nshatse kubabwira ndababwira ngo kugira ngo bataza kubanyaga amatongo yanyu n'ibyangombwa byose bakabitwara mure murafite amasosiyasiyo murafite abarafiki bari hanze murafite abavandimwe nimugerageze mukoreshe uko mushoboye ibyo byangombwa byoherezwe kuri nga bwa none bibikwe ntibaze kuguhenda ngo bizane numvise ko n'abagira gute na babandi ngo bashyizwe muri twa dushongo tw'ibusanza ntabwo yemerewe inzu ariko hari abantu bazabafasha bazishyura mukuru arinda zabarimo ntimugire ubwoba ibintu nk'ibishano nk'ibi byijyana ahantu bagushize ngo ntibemere kugira ikintu uhashyira bagushyize mu kirere nk'inyoni hasi si yawe no hejuru si ahawe ibyo nandi kubabwira by'amafaranga ibyo babwira ngo baterankunga cyangwa abashoramari ntabo aba bantu muzi ko bagiye babitse amafaranga ahantu henshi cyane za Panama hehe na hehe izo za Katari n'ahandi aka kanya baragenda bagashaka umuzungu babyandikaho barangiza bikagaruka mu izina ry'umuzungu ariko mu by'ukuri uwo muzungu ni cyomoro ni bashiki ni mushiki we ni barumuna be we ni nyina
barangiza kubigira uko nguko bikagaruka byitwa undi muntu ariko ni ya mafaranga yibwa buri munsi ni yagaruka nguko mu izina ry'abashoramari nta mubyemere kuko mujye batarerekana amafaranga yibwa buri munsi hasasa nk'amafaranga bateye u Rwanda inkunga mu bihe bya COVID yagiye nayo bibikira kugira ngo babomore babirukane birakabona ibo bari banakomoye bakaguriza amafaranga washaka ubwo Rwanda ukaruheba kareba handi hantu ujya gutura ko bigoryi bidafite ubwenge bitekereza ko ibintu ariko bizokwama ngo haguruka agenda ku nyungu rusange inyungu rusange zinshyira mu gahinda no mu buhunzi no mu kababaro izo ni inyungu nababwiye ngo kubera ko badusanze turi abantu batazi uburenganzira bwabo niyo mpamvu natwe tutazi ko kwirwanaho ari inshingano zacu ntukice ariko kwitabara bibaho iminsi yose yenda babwira ukuri ko ntabwo mu buzima bwanjye ntabwo nshobora kwemerera umuntu uwo ari we wese andenganije ko agira ibyo agomba ku mubiri wanjye icyo nababwira cyo nuko niba mukomeje kwa gusaba amabandi muyita ngo nyakubahwa nyakubahwa perezida wa repubulika ngo ntabizi kandi ari wari kubagira uko muri kwishyira mu kagozi nta wundi muntu ushobora gukora ibyo bintu nta kibazo kiri mu gihugu kiruta icya Kangondo nabo bavandimwe bo kugihaye kubona umuntu ajya gukemura ikibanza cy'umugabo n'umugore batandukanye asize ikibanza cy'abagabo n'abagore n'abana bari kurengana ibihumbi uwo muntu wibaza ko tuvugishije ukuri iyo mbabwira ko yahwereye yarabyivugiye ko ahandi baterurana byose n'inzu bagasunurira iyo ngiyo bakazika nguwo mugambi wabazanye biratangaje kubona rero mwebwe mukiyumvisha ko wowe urabizura umuturage nta tumanaho ugira nta gisirikare ugira nta gipolisi ugira nta nzego za leta ukoresha umutekano n'amarondo ayo makuru ukayamenya none umuntu ushinzwe ibyo bintu ukajya kuvuga ngo ntabyo azi murumva ukuntu mwita mugongo murumva ukuntu mwigambanira ibi ni ibintu tugomba kureka ni ibintu tugomba gushyira ku ruhande kubera ko mu by'ukuri dukomeje uko nguko twaba twiyahura natwe ikintu cya mbere kizima kandi kigaragara ni uko tugomba kwirwanaho ndababwiza ukuri ntimubyumva aka kanya abo banyerondo abadaso babagira uko umwe agiye nta kaboko afite undi akagenda nta kaguru afite kandi mu kubaka inzego zo kwitabarana kuko aka kanya aho bigeze ni akamira kandi kari kukamira akaruta kandi kari kukamira ntabwo rero ibyo mbabwira ari ikinyoma ibyo mbabwira ntabwo ari ukubagomura ndababwira ngo mwirwaneho namwe kubaho neza byababera kubaho mutekanye byababera uwo agomba kubaka ibintu bihambaye cyane nagende muri pariki hari ibitaro bya leta hariyo amasambu ya leta bafite amasambu menshi cyane basigaje ngo nayabene igihugu kumbe nayo abana babo ibyo byose tuzabisangira ntabwo mugomba kugira ubwoba mu gihe uri kurengana niba ubona ko bitagushobokeye basi kora iki kimwe ubona ko bitagushobokeye kora iki kimwe ufata ibyangombwa byawe ubibike neza ukure neza ubona ko ntambara gufite ariko mwishyize hamwe intambara ya gatatu y'isi yose yatangiriraho mbabwira ni ukuri
Naho byabaye mbabwira ngo kwirwanaho ni uburenganzira bwawe. Kwa mufana umuntu anyinjiranye nakubwiye ngo mfite inkoni eshatu. Naho yaba ari muremure gute, ndiyumvisha ko akanahagarara hariya nkagira n'akantu musigira. Kandi naho bishobotse naho nakoresha tubiri cyangwa dutatu, ndahamya ko adakomeye kurusha ingona. Naho ari kubomora akangaka, ndiyumvisha ko gashobora guhimbura akaboko. Nimukaryame nk'abatesi, nibyo nkunda kubabwira. Ibi byose mberetse bishobora kuboneka ahantu hose. Ushobora kuburamo kimwe cyangwa bibiri ariko ikindi ukaba ugifite. Mu gihe utewe n'amabandi yanze gukurikiza amategeko. Reka nongere numve kuri ka karirimbo gatoya, ubundi mbasezereho kandi mbabwira ngo igihe kirageze ko tutagomba gukomeza gutegera abicanyi ijosi bigize abategetsi, aba bayobozi na kokumbure. Niko nabyumvise, abategetsi bakurikiza amategeko, abayobozi ni abayobora inka n'ingurube n'imbwa. Ndumva ariko nabivuga. Murantunga gatoya, murantunga, nari nshyonza hatariho, ariko bigomba bize. Ubundi mbasezere kubera ko mfite muri iki cyumweru mfite umwanya muto cyane ushoboka, ariko nzakoresha uko nshoboye kugira ngo tubane. Iyo muri gasawa ntitugira ibirenge, ntimugire muheke. Iyo muri gasawa
mushanga mushuze yo mushawari yo